Dusenge. Zaburi y'147 guhera ku murongo wa 2 haranditse ngo Uwiteka yongera kubaka Yerusalemu. Uwiteka yongera kubaka Yerusalemu. Ateranya abimuwe bo mu Bisiraheli, akiza abafite imitima imenetse, apfuka inguma z'imibabaro yabo. Imana ihabwa icyubahiro. Umwanditsi w'iyi zaburi arandika ngo Uwiteka yongera kubaka Yerusalemu. Nanjye ndakubwiye mwa kino gitondo, nkwingingira n'Imana, nubwo ubona bikomeye ku buzima bwawe, ariko Imana ifite gahunda yo kongera kubaka. Nubwo ubona nta shusho, nubwo ubona bisa n'ibyarangiye, ariko Imana ifite gahunda yo kongera kubaka. Imana iravuga ngo yongera kubaka Yerusalemu. Imaze kuyubaka, iteranya abimuwe bo mu Bisiraheli. Icya gatatu, akiza abafite imitima imenetse. Nubwo umutima wawe washenjaguwe, nubwo umutima wawe ubona usa n'uwamenetse, ukamenwa n'ibintu bitandukanye, ariko Imana ifite gahunda yo kongera kuwubaka. Kandi reka nkwibutse ijambo rivuga ngo ninkubaka uzaba wubakitse. Imana ifite gahunda yo kongera kukubaka, nshuti y'umusaraba. Kandi ijambo ryavuze ngo apfuka inguma z'imibabaro yabo. Apfuka inguma z'imibabaro yabo. Imana ishimwe. Yewe, nyuma yo kubaka Yerusalemu, nyuma yo guteranya abantu bose bari baratatanye ikabiyegereza, nyuma yo kusana imitima yamenetse, apfuka inguma z'imibabaro yabo. Haleluya. Imana ishimwe. Imana ipfuka inguma z'imibabaro y'ab'i Yerusalemu. Irabizi ko nyine Yerusalemu yagize ibibazo. Irabizi ko nyine Yerusalemu yashenjaguwe n'ibyo yanyuzemo, ariko itanze itangazo kugira gupfuka inguma z'imibabaro yabo. Yamara gupfuka inguma, igafata imitima yamenetse, ikongera ikayikiza, ikongera ikayisana, ikongera ikayubaka. Bibiliya iravuga ngo nubwo waretswe ukangwa, ntihabe hari ukikunyuraho. Imana ishimwe. Haleluya. Nshuti y'umusaraba, nubwo waretswe, nubwo watereranywe, nubwo nta muntu n'umwe ukigucira akaruru utega, ariko mu ijuru hari Imana. Ikintu cya mbere igiye gukora, igiye gufata imitima yamenetse, yongere iyikize, yongere iyisane. Nimara kuyisana, irapfuka n'inguma z'imibabaro yabo. Turagushimye Mwami Imana Nyiringabo, tugushimiye imirimo n'ibitangaza ugiye gukora. Uvuze ko ugiye kugarura ab'i Yerusalemu, ugiye kongera kubateranya. Bari baratatanye, ariko ugiye kongera kubagarura. Bari barazimiye, ariko ugiye kongera kubagarura. Numara kubagarura, ukiza imitima yashenjaguwe. Numara kuyikiza, upfuka inguma z'imibabaro yabo. Urabizi ko imitima y'ab'i Yerusalemu yuzuye umubabaro. Urabizi ko imitima y'ab'i Yerusalemu yuzuye agahinda. Turagushimiye kubw'imbabazi zawe.
tugushimiye kuri Imana nziza yo kwizerwa, uriho uzahoraho, Imana idasaza, Imana itagajuka, Imana ihorana ibitekerezo byayo, Imana idatakaza kantite, Imana ihora ukwiri, Imana nta gutakaza umwimerere, oya uhora uri Imana. Bivuze ngo ibintu byose wabwiye abera uzabikora, abagutegereza, abagushakana umwete, abarambije bagutegereje, uzabasohoreza isezerano. Ugiye gusana imitima, numara kuyisana upfuka inguma z'imibabaro y'iyo mitima, ugiye kubikorera kwiyubahisha. Urakoze kumva gusenga, tubisabye Imana mu izina rya Kristo Yesu. Dusengeye igihugu cy'u Rwanda, dusengeye igihugu cya Kongo, dusengeye Uburundi, dusengeye Tanzania, dusengeye Afurika yose, dusengeye Uburayi, dusengeye isi yose, kugira ngo iyi mitima yashenjaguwe wongere uyubake kandi upfuke inguma z'imibabaro. Haleluya. Turagushimiye kuri Imana, gira neza bugacya bukira, tubisabye Imana mu izina rya Kristo Yesu, amen.